turagushimiye kandi tunagusuhuza wowe wabashije gukora subscribe kuri iyi channel ya Idembe TV. Hanyuma rero kandi tunagushishikariza kujya ubasha kuduha ibitekerezo ndetse n'inyunganizi ku cyo twakora ku makuru muba mukeneye gusobanukirwa kuri iyi channel. Hanyuma kandi tunongera kubashishikariza kuba mwakora share kugira ngo n'abandi babashe kumenya amakuru atambuka kuri iyi channel ya Idembe TV. Nkuko twabibabwiye rero kandi twanabibasezeranyije nuko tuzajya tubagezaho inkuru zitandukanye ziba ziri gucaracara hirya no hino, byaba ibitangazamakuru bivuga cyangwa se ibitambutsa amakuru kuri murandasi. Aka kanya rero icyo tugiye kubabwira ni inkuru idasanzwe y'umugabo witwa Salongo, abenshi mumuzi nka Salongo. Inkuru rero ziri kuboneka ku mapaje abanza yaba ari ibitangazamakuru byandika ndetse n'ibivuga, ubwo turavuga nk'amaradiyo. Ni inkuru iri kuvuga iti udushya twaranze ubukwe bw'umupfumu Salongo. Ngira ngo abenshi mumaze igihe kinini cyane mwumva izina Salongo, ushobora kwibaza uti se Salongo burya yari ingaragu, ese Salongo niyo mazina ye bwite, ese Salongo ubukwe bwe bwagenze bute? Nibyo rero tugiye kubavira imuzini muzingo, tubasaba kuba hafi kugira ngo mubashe kumenya nyirizina uko bihagaze aka kanya. Rurangirwa Wilson benshi bazi nka Salongo, wamamaye ku mbuga nkoranyambaga yasezeranye n'umugore we. Yego, ibi ni ibirori byabereye muri sale polivalente ya paruwasi ya Saint Pierre mu cyahafi ku Kimisagara mu karere ka Nyarugenge. Ni ibirori rero ubona ko byari byahuruje imbaga y'abantu batandukanye. Hanyuma rero ni ubukwe bwatunguye benshi, batiyumvishaga uko uyu mugabo uvuga ko ari umupfumu agiye gusezerana imbere y'Imana asize imigenzo ye akoresha mu bupfumu. Mu by'ukuri benshi ngira ngo namwe mudukurikiye aka kanya mushobora kwibaza muti se Salongo muri rusange ubundi yagiye gusezerana mu rusengero rw'Imana te? Ese burya Salongo nawe yemera Imana? Ese Salongo yasezeranyijwe nande? Ese yarahiye mu izina ry'Imana iyo mu ijuru cyangwa yarahiye mu izina ry'Imana yakorera iyingiya benshi bita Imana y'u Rwanda? Nibyo rero tugiye kubabwira muri aka kanya. Ni ubukwe bubaye nyuma y'umuhango wo gusaba no gukwa wabaye tariki 2 Nzeri mu mwaka w'2023, asaba umugore we. Umugore we akaba yitwa Muzirankoni Joseline, bamaranye imyaka isaga 11, hanyuma kandi babana ndetse bafitanye abana 2 gusa. Ni ubukwe rero wabonaga ko buryoheye ijisho, ni ubukwe bwari bwitabiriwe n'abantu batandukanye, ni ubukwe bwari bwahuruje imbaga y'abantu cyane cyane ariko benshi bari kwibaza bati se mu by'ukuri Salongo ubukwe bwe buraba bugendeye kuki, buritabirwa n'abantu bameze bate, haravugirarwamo ibintu bimeze bite? Muri ubu bukwe bwa Salongo hagaragaye ibyamamare bitandukanye, ku ikubitiro habonetsemo uwo bita Senderi International Hit, abawundi ariko abundi amazina ye yitwa Nzaramba Eric, hanyuma kandi habonetsemo uwo bita Ndimbati ku mazina ye bwite, ubundi ni Uwihore Jean Bosco, hanyuma kandi habonetsemo na Pasteur Niyonzima Claude ndetse n'abandi batandukanye. Iyi ni inkuru turi kubagezaho tuyikesha ikinyamakuru igihe.com, hanyuma kandi igihe yagerageje gukusanya udushya twaranze ubukwe bwa Salongo kuva mu mujyi wa Kigali ndetse kugera no mu karere ka Bugesera aho uyu mugabo atuye, akaba ari nahakorera imirimo ye yo kuvura, ariko avuga ati n'ubupfumu. Hanyuma hari amagambo igihe cyagerageje kwandika kiti umupfumu kurusengero. Ni amagambo igihe cyagerageje kwandika mu ibara ry'umukara ritsindagiye cyane, hanyuma bati umupfumu kurusengero. Abantu benshi batashye ubukwe batunguye no kubona uyu mugabo bita ko ari umupfumu yagiye gusezerana mu rusengero n'umugore we bari bamaranye imyaka 11. Basezeraniye kuri sale polivalente ya paruwasi Saint Pierre aho bita ku cyahafi ku Kimisagara. Icyakora basezeranijwe n'umudivantiste umudiventiste w'umunsi wa 7 niwe wabasezeranije. Hanyuma kandi indirimbo zacuranzwe ni izisanzwe zikoreshwa muri Kiliziya Gatolika mu birori nk'ibi by'ubukwe. Hanyuma rero agashya ni indahiro abageni bahanye nayo ntisanzwe. Nubwo hari mu rusengero amagambo abageni bakoresheje bahana isezerano ryo kubana karamata nayo yatunguye benshi.
hari aho bagize bati ndagusezeranya ko kuguye umwishwe nyambitse imbere y'abakurambere bacu abakuru n'abato bariho ntazagutenguha cyangwa nkubabariza umutima Imana y'i Rwanda n'ahandi yakire umutima nkweguriye ndi uwawe nawe ukaba uwanjye kugeza dusoje iyi sezerano yagize ati ndagusezeranya ko kuguye umwishwa unyambikiye imbere y'abakurambere bacu abakuru n'abato bariho ntazagutenguha nkubabariza umutima Imana y'i Rwanda n'ahandi yakire umutima nkweguriye ndi wawe nawe ukaba uwanjye kugeza dusoje iri ni isezerano bahanye hacanwe buje zihabwa abageni ubwo abageni bari barangije guhana isezerano ryo kubana hacanwe buje ebyiri zari hafi y'urupapuro rwanditseho amagambo basomye bahana isezerano ryo kubana imwe ihabwa umugore indi ihabwa umugabo Pasteur Joel wabasezeranije yasabye Salongo gufata buji imwe akayizimya akabona kuyiha uwari umubereye umubyeyi ndetse akurikizaho amagambo yamusabye gusubiramo ndetse niko byagenze no ku mugore aya magambo yagiraga ati shenye urw'iwacu ngiye kubaka urwanjye mu yandi magambo atsirimye cyane agaragara mu ibara ry'umukara Salongo yari yitwaje abasore bamucungira umutekano Salongo yari yitwaje abasore b'ibigango bamucungira umutekano yewe buri munota bagenda bamuhanagura inkweto ngira ngo ku mashusho muri kwibona ko rwose bwa rukwana ko butshimishije cyane aba basore bagendaga hafi imodoka irimo abageni ndetse nibo bafunguraga imiryango mu yandi magambo atsirimye cyane igihe kiravuga kiti Salongo yambitswe impeta ku rutoki rw'agahera ubusanzwe y'abageni basezeranye bimenyerewe ko impeta bambika ijya ku rutoki rwa kabiri uturutse ku gahera ku kiganza cy'ibumoso impeta Salongo yambitswe n'umugore we yayishyize mu rutoki rw'agahera kiganza cy'ibumoso iwe hari inzu yise iy'ibwami Salongo benshi bazi ko ari umupfumu mbere yo kwakira abitabiriye ubukwe bwe yabanje kujya mu gikari aho yise inzu y'ibwami asa nk'ukora imihango idasanzwe abona kuza kwakira abantu bari bitabiriye ubukwe bwe hanyuma rero ikindi nakubwira nuko mu muhango wo kwakira Salongo n'umufasha we abitabiriye ubukwe bamuhaye amafaranga menshi yiganjemo n'amadolari bamushimira ku cyemezo yafashe cyo gusezerana imbere y'Imana ngayo nguko rero reka mbabwire ngo burya nta kidashoboka niba ubana n'umugore wawe mutarasezeranye niba ubana n'umugabo mutarasezeranye reka da ntarirarenga nyuma y'imyaka 11 Salongo nawe yagiye gusezerana imbere y'Imana ngayo nguko mugira amahoro cyane tukabashimiye mwebwe mwakurikiye Idembe TV tubasaba gukora subscribe share ndetse na commentaire mutubwira muti ibi nibyo dushaka ko muzajya mutugezaho mugira amahoro